Evariste Ndayishimiye, sha warapfuye wowe wihaye guhangana n'ingabo z'u Rwanda. Ingabo z'u Rwanda zirakomeye. Ngo ingabo ngo z'u Rwanda zirakomeye. Niyo mpamvu nanjye ingabo mfise basha. Ngo yaba bari bazi iki? Iyo baba bari bazi ingabo mfise. Ubu muri ikoranabuhanga ryaraje, baraje bazimenye. Bazimenye gute batayaga n'Imana ngo ibereke? Ngo tugize iki? Muribuka umwe ari kumwe na Elize? Uwuhe Elize wo mu rugo se? Umuhanuzi Elize bamwaseretse. Gihazi. Ehe, Gehazi. Harya yavuze ngo iki? Bitubwira ariko umwigane neza neza nk'uko yabikoraga. Ngo hewe, ngo reka turafashwe, ngo karabaye. Jamaye ngo karabaye. Ngo urabona, ngo urababona, twafashwe. Ubwo biri kuba gutya, Elize yakoze iki? Elize akaraba ati ngo icompa ngo akabona ivyo mbona. Hanyuma acakora iki? Hanyuma arasenga Imana, mwugurura amaso abone inteko dufise natwe ingene zingana. Yuguruye amaso yabonye iki? Yuguruye amaso azabona kumbe bafise inteko ziruta na ziri. Nkaho uvuga ko Burundi butagira inteko. Nawe uvuga rero ngo Burundi ngo ntibugire inteko, ya, arihenze. Ngo arihenze, arihenze se ariguze? Arihenze cyane. Uburundi burafise inteko. Bufise inteko zimeze zite? Iziboneka n'izitaboneka. Uburundi mwitegure, turaje tubatake, nta ngabo mufise. Uburundi burarinzwe. Itegure ahubwo, nituza kubataka turahera Bujumbura duturire. Uburundi burarinzwe, turafise inteko. Ngo mbese iki? Eshe baba babona ivyo mbona sha. Ngo Imana ntishobora kuvuga iki? Imana ishobora kuvuga ngo mavubi genda mu bari. Ngo mwiyicariye aho ngiki? Mwiyicariye ga amavubi akabari. Reka reka, ntabwo Amavubi yaturya n'ingabo dufite. Ibuka kwa Gidiyoni, gabanya ingabo, gabanya ingabo. Ingabo mwese mwitegure, tugiye gukubita Ivariste zimwumireho. Gabanya ingabo kuko je ndazi urugamba aza kurwana. Aya, je ndaraba Abarundi bagize ubwoba. Ubwoba bagize ni ubwande? Ubwoba n'ubwa shetani. Ngo iyaba bazi iki? Iyo baba bazi ico nzi. Baba bameze bate? Baba baremye. Ko ntabyo bazi se, ubwo bazabimenya ryari? Bazobimenya intambara iheze. Oya, nimuze mba kandi intoryi. Ndabwire. Mutubwira iki se ko nta byanyu tutazi? Haya, tubabwira bike kuko mwagira ubwoba. Ngo mu kwezi kwa gatandatu harya aho mu Burundi ngo habaye iki? Hajya mu kwezi kwa gatandatu n'ukwindwi twaragwanye ingwano. Wibeshyaho nawe, wararwanye se? Eka si cyo nagwanye, Imana yaragwanye ingwano. Ubwo se ubwo yarwanye indwano imeze ite? Abarundi batigeze bamenya, kandi ari ingwano ikomeye cyane. Ubwo se ubwo iyo ndwano yari nini? Nini nini nini, ingwano mbi. Ariko urabeshya we, ngo Imana irayirwana. Imana irayigwana, je nanjye sigara ntamariwe gutya. Ngo mbona wari umeze nk'igikecuru kimennye igikoma se, ubwo wavuze ngo iki? Est-ce possible? Ko hari abantu banze kubyemera se ko Imana yabarwaniye indwano? Kazonyegera ndayimubwira iyo ngwano, hanyuma ndamubwire n'ingene Imana yayigwanye kandi ikayitsinda. Ubwo iyo Imana itahagoboka ngo ize irwana nka Rambo cyangwa Jacques, mwari kuba mumeze mute? Nta butegetsi bw'Uburundi bwari kuba bukiriho mu kwezi kw'icumi. Ngiye kukubaza ikibazo, ari uguhitamo kuba inama n'ikirura muri iyi Kigali, wabiki? Muri iyi Kigali nabamo ikirura. Roke, kubera ko uhisemo kuba ikirura muri iyi Kigali? Kigali nagerageje kuba intama kenshi, barankandagira, barandya nyine nk'uku nguku. Iyo ubaye intama baragushorera, bakareka bakakubaga nyine. Ayi, ni iki kintu cyabaye kikakubabaza? Ariko nk'umuntu watoranyije bari abana ba CTU, kuki yatwaye abagabo bacu bose? Yatwaye abagabo bose se, abo yasize bo si abagabo? Amagweja, ibimonyo, niba ari ibiki, niba ari ibiki. DJ, buriya kubw'ibyifuzo bya Aisha uramuvugaho iki? Ninde wowe ko hari umwana wo muri CTU uzaza kurongora ibihomora by'i Kigali? Ase koko nibyo uravugisha ukuri, nta mugabo wo muri city yazabona? Ninde mwana wo muri CTU uzaza kurongora icyondo abona sima? Wowe isa wubatse inzu zingahe? 10 zitanga udukingirizo tw'ubuntu ntabivuga. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Umva Nyagiso, muri ibyo bintu byose avuze nta na kimwe kikureba. Aba se ushyigikiye uburaya? Ntabwo mvuze ko dushyigikiye uburaya, ahubwo ujye ureba ibikureba, ibyo ngibyo umurenge uzaza ubyirebera. Mujya kureba muzatangire ku kagari ka Ramiboyi. Niko Nyagiso wa Rusyo, urinda uvuga ngo dutangire ku kagari ka Ramiboyi, akawe ko bimeze bite? Akagari kanjye kari umurenge mu wundira, ibikorwa remezo ni nk'iby'umurenge neza neza. Warusyo, urinda uvuga ngo ni nk'iby'umurenge neza neza, ni iki cyabiranga? Kaburimbo eshanu, amagorofa ane ageretse gatatu n'indi imwe igeretse kabiri, dutera n'amashyamba atanu. Ndumva Nyagiso yarakoze neza mu muhamashyi. Umva Nyagiso, ngaho ugira inama puwisi. Nawe uretse gushora mu ndaya wabigeraho. Hanyuma mwe uko muri babiri mushaka gatanya? Ariko ninjye uyishaka cyane. Ye mada, nawe urayishaka? Nonese rero naje guhaha mu Okay, ngaho ni mumpe impamvu zituma mushaka gutandukana. Twahereye kuzatuma tudashaka gutandukana. Narebe, duhere ku zituma mudashaka gutandukana. Nta n'imwe. Tandukanye n'uyu mugore. Rire boba.